Ouais, bon, bah. Ah. Comme ça, moi, bébé. Monsieur, quoi, la flafla, vous fâchez. Oh, oui, monsieur, moi. Ah, pour les messieurs. Vous commandez. Ça vous donne la lèvre. Ça vous donne la chambre, ça vous donne. Akawunga n'umuceri. Sishakanya ngo ndi kubitanga. Urabimbwirira iki? Tujye kugafata no sese wandikishije ngo natugenda. Bitabyanga. Iki na amaye? Ndakubaza amakuru yawe. Ntabwo ndareba televiziyo. Reba uba witahaniye ibyo kurya ubu njye wunze ni iki? Usobanura. Icyo kurya ntahanye ni iki? Ndo. Sure. Ubu se ni amavuta yo kwisiguzanya? Cyangwa ni itunguzanya ngo turyore? Je suis très umukobwa ko nagiye hanze ugurumva ibyo bintu byatumba gufunga ko yose nimba wumva yuko atari cyanze wanjye gukora wake nkazamubwiza ukuri abyakubwiye nuko wafashe urugendo rujya ku kwezi maze igihe ndi guhiga ingube z'inzungu shukuri ntanjye gufata nk'umubeshyi reka jye frafra ndakijijwe uzatesha umwanya abantu kugeza ryaje ariko ikigaragara cyo ufite ubwenge buke nk'ubwiza iyo kosho twatumije Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu de babona umukobwa mwiza nkawe uje kunsura bakavuga ngo reka tumusebye ku buryo atazongera kugaruka ariko ngende ashaka kugutetesha nk'icyana cy'ingagi icyana cy'ikigende ingagi ariko nyine nayo ni nyagaciro buriya ifite agaciro se ku buryo wayigeranya nange ntabwo uri ingagi wowe se umusore nkunda ntabwo uri ingagi kirabya bintu wasabye utugura no mushyitsi ibiki se natumije njyara ikintu ugize ntumiza ushatse kwigeranya ni nyinshi yuko nta kintu ugize tutumiza C'est quoi? Vous voulez que vous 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 Oui, c'est bien. Oui, oui, ariko se reka usibye kino cyana cyana ubundi gihari kado nigeze ntumiza utumiza soma tu kuvuga ngo ni ibintu byawe kumaze kuvuga se ubwo se wamwana mushaka wiki Shiri mba kuri kwimana ntabwo ari gihewe uburano ukabona umwana ugana kuriya yakufata akazana ibintu nk'ibi ngibi ibi bintu nyine nubwo ya mwana n'ese ko yananiye usubura igendeye koko ntana duke basi twifashishijemo ngo tudukoreshe ako siga kwa vayo hano ga kwa vayo hano yeah. Hey. Hanya kugera nasi icyatsi hano Tumizari. Il vient à gaz de couille. Mutumba chow. Mutumba chan, j'ai senti un binou à gaz. J'ai dit, n'a pas de chapeau. Papa, il est. Achat,
Ngerageza kuba mwiza ariko Satani akantanga imbere. Ariko sababakisha ari kumba bivugisha. Satani yanyambitse ushwambagara. None ndumva mu mutwe mbaye nk'umusazi neza neza. Ariko wanasaze byo. Siko noneho wagira wacanga mu kibega. Ndaga igihombo we do. Satani amatara yabogoye. Hanyuma se wowe ugiye ute? Ngiye n'amaguru wajya ngenda n'iki se? Usigara uvuga n'ibyo bidayimoni cyo. Erega ni Satani wawancutse. Satani ariko gushuka ati ntukabeshya Satani. Wowe uri umudayimoni. Ngo se ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga ko uri umubeshi, uri umushukanyi, mva sinzi icyo nakwita. Gusa wowe uri dayimoni imwe nkuru nkuru. Nyumvira walahi wa kibara. Ndi n'umudayimoni mukuru. Yawe we, akusibi ni ibiki. Kuki Satani nkorera ibintu nka biriya koko? Kuki Satani nkorera ibintu nka biriya? Nsohokana n'umuntu nkuriya hanze yicaye marayika. Ewe we ndigaye ndimo hanyuma yuko winjira utyo nabyumvaga kuri kuza nabyumvaga kuri kuza mukubitwa n'inkuba we
nabyumva ko ari wowe untaye umwaku niwo nkoreye biriya bintu ntabwo byari kubaho rwose urandeje ibyo ubona afite umwaku furafu umwe se wowe uri ihuriro ryayo niwo untaye umwaku niwo nkoreye biriya kabisa ibikize no utumye barabakobwa bagenda umutima wose gwe mu bakobwa furafu nje se umutima wanje uba mu bakobwa nje umutima wanje ni jipo ti jipo ahubwo maze kubanga string nuko wagugize kuntera umwaku uje no kuntu kiri wanje ndavuze ngo mfa mu maso ko kireba gusa itera umwaku nago bibura hira nturumye iturutse ko mwagiye muguma mwishyamba kariho muba mwagiye mureka kuza mu bantu Sheri kutaza gufata kadu yawe nakuzaniye uragira ngo koko biguma hanga nagukuriye mu bushinwa hey uyo rwose nutinda usuko byaje n'indege ariko rwo uranyitiranye ngiye frafrare gandakaza reka nze mfotore nkikwereke kakwa iki umva nzanira yakado iri hano mu reka nze rwose nikufotorera nyikwere kinyi nzanira cyakina tubikamo iki cyagishashe tubikamo imyenda cyo kimwe gitero iki cyo kugurisha eh rwose pe uremera nta gutinda genda kaza rwose ziranye n'umugabo ukaza reka ndumfotore nyikwere ka rwose Ahora
Eh, Nikato, yaje n'indege. Reka mufotorere mwereke. Nakubye. Umukobwa nyine ngikumbira kari kaduna muguriye. Fotoranye nyine. Cyangwa nawe ugiye kumufotorane nawe. Ahubwo yaje namufotorane na kisonyere mano se. Wifumba se. Reka twifata agaselfie turi kumwe. Ahubwo uyu wifumba se. Sugaruka uhise wihura. Umva, bijya ni ikibazo. Uya sika dose nako bigushimishije. Imyenda yashaje. Yashaje. Ubwo ni kwa gutinda kwawe. Kandi narabikubwiye gukererwa kwawe. Ubwo wasanga isi hinduka rwose. Ihindutse gute se? Nje nayizanya ari mishyashya rwose nayitumije ari mishyashya. Nange sindanarebamo. Ariko frafu, uzi kutazava mu muntu. Aho none se ndi iki? Uri ya indirimbo. Nundi musi musonje kwiguma magamagara gusa. Umva ikindi gihe rero ni nkwamagaruje gufata ka. Durumva neza. Niyo waza wambaye ubusa gihita uza wirukanga kuko utinze rwose ibyo kwa furafura ni ikorana buhanga. Thank you.
Thank you.